Flora, izina ry'umwana w'umukobwa uhora utuje. Flora ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rifite inkomoko mu rurimi rw'Ikilatini, rikaba risobanura ururabo. Dore bimwe mu biranga abantu bafite iri zina. Flora ni umuntu utuje kandi uhora ucecetse. Ni umuntu ubanza kumva mbere yo kuvuga, ariko kandi akagira ibibazo byinshi kuko aba ashaka gusesengura buri kintu. Ntushobora kumenya icyo agutekerezaho kuko usanga atuje cyane kandi adapfa kuvuga, gusa azi kwitegereza. Flora ni umusesenguzi, akunda kwiga ibijyanye n'ubumenyi. Agira inshuti nyinshi kandi akazibonera umwanya. Ubucuti kuri we ni ingenzi, ariko kugira ngo mube inshuti ni uko muba muhuje imyemerere. Ni umuntu ugaragaza ko agira isoni cyane kuko byigaragaza mu marangamutima ye iyo muvugishije. Flora iyo akiri umwana usanga yigenga kandi adapfa kwishima. Arakazwa n'utuntu duto kuko aba adakunda kuvuga ngo yumve ko ibintu bibaho. Flora akunda kugira ubwiru, ntapfa kuvuga ibimwerekeyeho, akunda amahoro kandi agira ibanga iyo rimubikije. Ntabwo yikunda, iyo bimusaba kwitanga arabikora, kandi mu rukundo aba yifuza umuntu umeze nkawe w'umunyamahoro kandi utamusakuriza. Flora kandi ni umuntu wanga urusaku, aba yumva akazi ke kakorwa nijoro cyangwa se agakorera ahandi hantu hatari urusaku rwinshi. Ngibyo ibiranga abantu bafite iri zina.